Mwana. Yes. Wino hano mubwire. Icara hano ku gatebe mwana. Sinakwicara byatwara kinini. Ariko kumaze kunanira ko. Hano niho heza hari n'agacucu se ntabwo uri kubyumva wowe. Umva rero mubwire. Ndashaka kujya kukuvuza. Kumvuza ibiki ndarwaye? Ndashaka kujya kukuvuza kuko mbona ibyawe ntazi. Oya ntabyo kumvuza njye se ndwaye iki malaria? Ni wowe? Mukama, Kristo ni wowe se? Mushika yamye. Mushika. Mukama mushika. Kera buriya mubwire mwana wanjye. Basogokuruza bajya kwivuza mu Kinyarwanda. Ugasanga umwana bamuhaye umuti, ugasanga abashije kumva no kumvira ababyeyi. Wowe mbona ntazi ukuntu usigaye umeze. Ahubwo imyotsi iri kunyica nawe ibintu wacanye koko kweri. None si izi nkwi ko ari zo nyine tugomba gucana. Nizo tugomba gukoresha mu muco wa Kinyarwanda, nta zindi nkwi twakoresha. Ni izi ngizi twatekagaho kuva kera kandi urabona ntarakuze se. Ibintu si wabikuramo ibintu ndabirambiwe kweri. Ubu se urabona ntarakuze nkakubyara, urabona mbaye nawe uzakura ihangana. Imana na nyuma ya zeri ko Kristo we ndafitangajwe n'igihe biyo nkweto wambaye. Oya none se umukagataro warakaretse? Karaka kwa gataro mbega Imana itari seka mana umuntu utazi kureba. Nutabona ko ari Kagame yadukuye kwa gataro ndaberuka. Ndebera iyo saha wambaye. Muze warakoze ndebera iyo pantaro. None usiga urebera n'abantu mu mafaranga. Imana yavibuye byose biraza. Kristo we uribuka ukuntu twarumye twarumaganye turugeze ku biro 90. Nanjye ariko reba n'ukuri. Ariko se twavuze byinshi utuye wundi wo gisugira ngo nanjye Imana nta kivivuye. Yego Kristo wabambe nuye hano kwa mushimire nk'abandi bakire bose. Wow yigo se ego hariya rero none se ubutwabaduhura hano mvuye harahenze nawe hagiye umuntu wishoboye. Oya twabisobanukiwe tugomba kubibera abatanga buhamya. Sibyo arata uwari umuzunguzayo umusagize ati ni bosi cyane amazi mu gipangu abana bariga mbese amata mbega. Ubuse wanashya ahubwo urebye nabi dore. Ntabwo washya kandi unahiye urihangana nyine. Yesi ibyo bintu ngo byo kuvuza abantu ngo mu Kinyarwanda bivurirwa heza. Uragenda bakakurasaga hari imiti nyine bagusiga barasaga bakura nyine neza tugende ndakwereka. Aya ntabwo twajya kurasaga se n'ibiki ariko se wagiye unyumvira mwana wawe. Oya rega ndumva ukumva ibyo mama wakubwira ko ndumva kandi ndumva cyane ibyo umbwira ndabyumva. Mbona rero utameze neza ugomba kuvurwa pe. Aya ahubwo nawe ugomba kugenda tugahaguruka nkagenda nkajya kubaza abakuru. Aha hirya koko se aha mu gacyamo hari ureba hariya ndihe wani biye sakayiri biye yarakuburi. Ndagushimiye nuko ndishimiye Mana yanjye we disiwe mukamana. Yes mushika zikuntanga umva nawe ngomba kugendayo. Turaza kuvugana rwose ariko urakoze cyane ntabwo twari tuyerukanye n'ukuri. Umeze neza? Urakoze cyane nanjye ngeze mu rugo turavugana mu kanya. Sawa Christian karame mama je ni bicu ndeye ufite ariko mana yanjye nzagenda ko iki cyana nzagenda ko niba bamutura gusiga buri munsi nkasanga niriwe mu telefone yani nyoko narakubyaye cyane ndakubaza impamvu ushobora gutwirwa mu telefone
byaje bigiye kujya bituma abana batatwumva ndakubwira ukigira muri telefone kubwira ko abantu ugiye gutemberera ndagaruka mu kanya nkaho nyine abantu nimugoroba ubundi ngiye mfite kugaruka wenda nta hantu ugomba kujya ndakubujije dore so n'ababa yatinze niwe wakagombye kuba agucishaho n'ikinyafu kuko njye nsigaye nkubwira ntiwumve ubwo se umva batari kumpamagara nta hantu ugomba kujya muri iri joro rwose yes boy niba ikigamije iyi telefone ndayijyanye nta kindi gihe uzongera kuyibona n'umunsi wa rimwe telefone yanjye bikamuhamagara isomo ubwira ibintu byose byari bimaze kundega icyago nihariye nicyo kigiye kumpohora ubu se nzatorongere